Bite bite nshuti zanjye nizere ko meze neza nkuko mpora mbibifuriza. Nitwa Christine Nyirahemana, iyi ni The Happy Breast Family Rwanda. Ubwo rero ikintu tugiye gukora uyu munsi, ngiye guteka igitoki. Ewana, hari haciye nk'umwaka hari ntarya igitoki. Mfite igitoki, ewana, simbizi uko biri bugende. Reka mbereke ibyo turi bukoreshe. Turaza gukoresha puwavuro z'amakureri amwe nta cyatsi kirimo. Turakoresha eggplant. Turaza gukoresha n'igitunguru gitukura. Ufite icyumweru nta kibazo. Murazi ko nkunda kurya imboga nyinshi. Turashyiramo seleri na karoti. Of course, igitoki. Turaza gushyiramo curry powder, umunyu, ubunyobwa, ubushaza. Turaza ko ntashobora guteka ntashyizemo imboga. Imboga zimeze gutya, naziguze muri Costco. Ubwo rero amavuta turi bukoreshe ni canola oil, ariko nashyize muri iki gicupa kuko ntago naterura kirya kijerekani naberetse mu mezi ngira n'atanu ashize. Nakiguze muri Costco. Ubwo rero tugiye gutangira guteka. Reka mpindure kamera ubwo dutangire duteke. Naribagirwa, turaza gukoresha n'izi nyanya zo mu bikopo na sauce tomate kandi na magi esheshatu. Ubwo rero turahera kuri karoti, nizo zikunda gutinda. Zimaze guhindura irangi, dushyiramo seleri. Nyuma y'iminota mike turashyiramo puwavuro. Aha niho tujya gushyiramo ubushaza. Thank you.
aha niho tujya gushyiramo ibitunguru. Aha dutegereje ko ibitunguru bishya, turadushyiramo za magi. Aha rero tujya gushyiramo inyanya. Ufite imbisi nta kibazo wazishyiramo. Tubipfundikire iminota 5 kuri 7 kugira ngo zinyanya zishye neza. Aha tugiye gushyiramo garlic. Mazi ko ntashobora guteka ntashyizemo garlic. Ibiyiko 2. Dushyiremo umunyu. Ikiyiko 1. Dushyiremo curry powder, ikiyiko n'agace. Aha rero niho tugiye gushyiramo ibitoki byacu. Umwanya tukibikaranga turahita dushyiramo sosi tomate. Ko nashyizemo inyanya ndashyiramo ibiyiko 2 n'igice. Ariko murabona ukuntu bisa neza, birahumura neza Eva. Urabireba ugahita wumva wahita ubirya nonaha. Aha niho tujya gushyiramo za mboga zindi ziri konjere. Harimo shufureri, karoti, brokoli. Murazi ko inkono zanjye zose ziba zirimo imboga.
So aha tugiye kubipfundikira iminota itanu. Eggplante. Bipfundikire iminota irindwi. Aha niho tujya gushyiramo amazi, murabona nana yabijije ku ruhande. Tugiye kubiteka iminota icumi kuri cumi n'itanu ku muriro mukeya. Aha niho tugiye gushyiramo ubunyobwa. Iyo ushyizemo ubunyobwa ni ukugabanya umuriro, ubundi byagushirirana ukumirwa. Mumbwire indi video mwifuza ko nabakorera. Ubu nagabanyije umuriro, tugiye kubiteka indi minota cumi n'ibiri ku kariro gakeya gashoboka, cyangwa se nshobora no kurenzaho indi minota mike. Tugiye kubipfundikira, ubundi tubireke bishye. Murabona ukuntu bisa neza. Ariko rero imboga nyinshi nyine, amakureri yose ebana, ni ukubirya ukirya umunwa nyine kabisa. Sawa, ubwo turasubira muri 15 minute. Hey guys, turarangije guteka, murebe ukuntu bisa neza. Nashyizeho na cya gihembe natetse hirya y'ejo, ebana biraryoshye. Oh my goodness, reka mbumvire kandi. Guys, murabona ukuntu bisa neza. Ushobora gushyiraho n'umuceri. Yes. Yaba mwari hano tugasangira. Reka nkomeze nirire, ubwo tuzasubira ubutaha. Yari Christine Nyirahimana. Bye guys.